Salim. Sal. No. Ziko na ziko ni ukuma ndeskovi. Ngumana ni njena, ubwo njena imbizengura sohotse. Mari muraho. Turaho. Ako zuba riri hanza. Niko se kupfutse umuntu. Kupfutse umunwa nyene nago bizisa ko turi mu bihe bya corona. Yewe. Kandi batoje kuramukanya desi. Nacyo ako se nago akarabye wowe. Nakaraba. Buri gitondo mu gitondo nuko nakarabye. Yewe nafutse umunwa nta kibazo. Wapfutse umuntu. Nakaye nta n'umuntu nige se. Nanjye ni soka nda. Niwe uva nava mu rugo. Ugize neza kuri. Niwe nacu niwe shuhuje gusa. Yewe kari ubasi. Kandi wowe ndizera ko akarabye kubera ruri mu rugo. Nanjye ndije nyine hano. Sawa. Kana ni wari ku bungu buramvuye no muri pate hano hirya. Nakarabye mu biro. Kari mu bari. Nanje unyizere na nta muntu nigeze nsuza kanije natutse umuntu. Ndabona ari kufita umunaniro pe. Ufite umunaniro na nagiye mu kirori hano hirya. Kari mu bari. Nizuba mama we. Kari nagiye mu kirori. Uziko ntago heruka. Ntabwo mperuka gara kubera nyine bino bihe turimo nawe niguma mu rugo ntubizi se yewe yewe niguma mu rugo Uziko wicaye gaho bana bubanye mu nacyo reka mbe nkafanye mu nacyo ku mutwaranye shisuye niko Mbese tase ho nakanye ndi buze kukambara aha ubwo ngukura kambara he umerekeje nyine nuko icara muri metero metero ahubwo igiza yokugura igiza yokugura nari nari nabyibagiwe gusa impamvu njye nari nkwizeye nuko nzi kutigeze usohoka ntabwo wigeze usohoka se ikizegeze nuko nkubwiye karibu ukaza ukicara ikumoso ugaragaza ko uri umugore wanjye burya abagore bicara ikumoso none se sindi inshuti yawe nyine umaze kubyumva nyine gusa wowe kitazi ni icyo akira nuko ugira gutya yego ndabizi ibyo tutangiye tubyigire hano nta kugenda tuyabirwa abantu tuguhaye byanjye izuba rirangije umutwe nagenze n'amaguru ivumbi ryanyishe ivumbi riri hanze ahangaha mbese ni hatari inyota do ubungubu ni inyota iranyishe nubwo mve ngo mvuye mu kirori nta kintu nanyoye pe inyota irakwishe inyota iranyishe nta kintu nafashe nyine kubera mfite gahunda yo kugusura nta kintu nigeze nta n'amazi bampaye reka nkwakire nanze ko bankoraho banseriva bambi iki ndavuga ngo ndarya icyo cyanyu muvuze nicyo cyiza reka nkwakire ahubwo kira vuba ako se ubungubu ni uri mu nzu hano wenyine hati yambwiye kuko nashutagira ewe wasanga ahangaha ariho wagiye kuba iwanjye baraza kwimbwira neza twembwiye ko ari inshuti yanjye basanga ari iwanjye disi cyangwa ubwo tumeye kuri utuzi iwe umpaye amazi se none se ntiwabuze ngo nta n'amazi wabonye ariko mama amazi ubwo nyine nari nzi ko wanyiteguye ukaba ufite nka fanta ubwo tomeyeho ntacyo nako karakakumara akanyota burya umuntu abanza ko amazi ni intungamubiri mana yanjye ubuse ni ukunyakiriye so mouse coffee na fanta sine mu nzira ariko none usa nabike usa nabike kandi uri kumpa amazi nahubwo nyine njye nari nishimye ndetse kuko hari ibintu ndi busange ku meza none amazi niyo babahaye kubikoma se bandi se babiduha kugira ngo iki gihe bari gutanga ibishyimbo ni wowe uri bubimenye none se si ibishyimbo ibikoma isukari ho ibyo byihorere nijye nitumaze amazi buyihoreye ndaza kunywa agafanta nijye nitumaze kuzana ubukoma pe mu matama yarabyiringiye ngiringiye ubimbaza umaze kugira icyo unzi imana rero amazi ntabwo yamanuka umuhogo mu nda nsa sinabwiye ko ntabwo nariye ariko ariko umuntu abyibuha akabyibuha n'ibituza n'ibiki ibibuno ni uko biri mu mukenyero ubundi umuntu ako rero reka mubwire umuntu abwira undi ibyo ngibyo ariko yabanje kumuzimanira none se nakuzimanira iki usibye ko ugomba kubanza ugahuza umutima n'amazi amazi se erega ziriya se ubona gurira n'iminwa ko yuzuye ziriya za fanta ziba zirimo isukari wajya gufata n'ibindi na za juice zirimo isukari n'amata se basi amata nta n'imbeba niyigirira ko se bibaho uziko nana munzu nkinge nka buri kintu cyo nta nihene unumva ndabona bitazoro yewe nimbe bagira ngo injangwe zarazima niyo nabimenye ukuntu bari batetse neza nka narya aho nari nagiye nge nari nsuri bunyitegure nka sheri wawe akubwire uri bunyitegure hari ibintu byinshi nanga kurya se ibintu bari bateguye ariko urukundo rwanjye rwonyine subereyo se mbanze nje basengaruke ugaruka hey. Ugaruka haracyari y'ibiryo n'ibyo kunywa nanze ko ugaruka ntabwo ari ngombwa uburahari nta kibazo nugende ngo ugaruke gumaha ndabona inzara iri hano idasanzwe inzara
umura biratetse ndananiwe gusa ndakubona ariko se urareba ndamutse nkoze mu nkono nkavanamo nk'ibyo madamu yatetse ufite madamu madamu w'inguyu bose wanga nyerenzo se uyu duturanye nase nyerenzo ni uyu ruhande ari bose ruhanga nyine tujya dusangira kandi ajya teka rimwe na rimwe nkamubwira ka njye na esikonde sheri wa hari undi bosi se ntazi ni umuntu duturanye w'umubosi arateka akakugabira kubera ko nta mata tugira we afite inka utunzwe na nyirenzo se oya kubana n'abantu gutura abaturanye beza njye se ngufite undi muntu kandi ari njyewe nari nzi ko ari njyewe niko se waretse ibyo nubwo nakuzimaniye ntari umunani wo kwisha waretse nako ndanana ni wenda nashonje sinzi mbese ubwo ni wagira ngo nje ngutunguye ntabwo ari uzi ko ntungura gusa erega igihe umbonye ubuhaze oya namihagira kuza inza risigaye iriho na korona yarabizamije abantu ntibakibona ibyo bakira ako wewe wari ubizi ko ndi buzagombaga kuba wabasi wazindutse karuka nyitegura ibya korona biraza nyuma kuko batwigishe bihagije ambara agapfukamunwa usibye ko abantu basigaye bavuga ngo ntagahoma munwa reka ngahome nye ubwo ngubwo urashaka kune rero hari fanta ndabanza yuko nyuma Narivuze ngo ndakwandagaza n'ukwandaza bintu kariho asanga ariho wateguye ibiryo nanjye nkaba navuze ibigambo byinshi birimo no guhora ntabizi arakabi karenze narakeza karenze ngese aho washi nyine tugende nyereka ko utinya kugenda he karibu tugende kecuru yanjye umura ubu ngubu ndumva ntari no kubona simbona sinzi yaransengereje gusa Nawe sinzi niba narasi uzajya uyitanga gusa ubu ngubu ushe rusajya ungaburira reka njye kugura amandazi abiri basi yewe wose ninde kandi hari undi saro watumiye reka ndebe ahe karibu niko mu kigo nderabuzima bakubwiye iki sheri sinisanzwe se urumva ko ibihe turimo ukwambara udupfukamunwa ugahagarara metero imwe hagati y'umuntu n'undi ukitondera gusuhuza abantu icyo gihe coronavirus umuntu azaba yitwanyije ugapfuka n'umuntu byose none se bari gutanga amafaranga rwose amafaranga y'iki yo kugira ngo mbikore none se ariko se bite ku meza nk'umuntu ufite ubwoba we nta bwoba mfite ahubwo nakwishimiye byatari karibu aka kanya ngiye ubusa unyishimira ibyo birakurenze ntabyuya mfite ariko iri zuba ryari kwishe pe niko se karibu umuto ni we ndakubwiye ariko urukundo mfite noneho ubu tumunzaniye ndaburaryoheye ariko nyine icya kizuba nacyo urahagarara ibintu byose nimfuka umuntu se nzajya nkuvugisha nte umugabo wanjye nibyo gusomana birara gusa kwirinda yuko hari umukobwa wasuhuza cyangwa wamusoma njye nta kibazo ikibi ubundi ni ukumenya ko ushobora nta wundi muntu wanamusuhuza ugakaraba intoki neza n'isabune cyangwa sanitayiza urabizi niko
Good now, uri good now isha. Ewe mbiri, kuchimuza abakobwa, abakobwa ni wowe. Abakobwa hari ukuntu nkukwambiye kunda gusomana ndakuzi. Ni wowe soma gusa. Ndakuzi ibyo tangiye kunyivugisha ngo ubupfuka munwa ngo zaya ngusomane utazajya mu minwa hanze. Uzajya uri ryamana kare agapfuka munwa se? Ah, nayica. Iminwa yica. Iyo minwa ya ugenda ubunze. Namenye wa. Menye yuko ruko kuko ushaka kuzanzanira cyangwa ukikuye ahandi kandi urabizi yuko abahungu se kutavuza abahungu kuvuga ngo abakobwa. Abahungu se twebwe. Zaje mbaramutsa. Abahungu ni kwa kundi nyine gutya. Eh, kwa muja naru muja marega. Ndu muja majewe. Utangiye kujunuka cha mucyuma cyawe genda genda. Tagiye kumusuzugura. Ari ntagara kugusuzugura ni kwa kundi nyine beza mvugo z'ubu ngubu mbabarire. Karibu kare mu cyumba cyawe rwose. No se ndashaka kureba mu gikorwa ko hameze. Ni surprise se wenda kunkorera. Ah. Umura. Ndaje ndaje. Ugiye hese? Uri kwiyamura. Ndaje. Yewe. Hari usuba kanange ngira nge mu rugo. Yesu we, Yesu we. Ngo ni biki? Bya byana bibiri hari by'ibikobwa bya bibi guhanagira bigongo mu ryango. Njye na nzi ngo n'uwo watumye wenda ka brochette cyangwa ikintu cyo akusaba bite byawe. Ariko gira vuba vuba na n'ubu. Ako se niki? Ah. Ariko urara. Ah ariko se. Imyenda. Imyenda se. Uwo abantu barakomanga nkagira ngo nzaniye n'ikintu cyo kurya ko se wowe mama sinzi rero ibyawe rwose uburyamye ndabona bitazavamo reka nanjye mbe ndambara ina aso ni bunyishije inzara tukira abasheri kuko ko hari ikintu uzamarira ko ntacyo uri bube ibyo ngibyo ni yawe ya rwose oya ufite ibibazo uryamye warako se ndaryama kugeza cyane abantu barakomanga nkagira ngo bazanye ibintu by'ibiryo cyangwa se ikiwe na kintu na kimwe ah nje nje no ah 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 kamutwe bari muri uyu muke uyu we wagira ngo niwe uba training mana sinjye uri bubabone mpafu beka sha naragenze ndabona ko kwinzira ntibwira umugenzi be ngo nsabashere mbega abashere sawa jo ibyo ni iki yewe ra Yo, Isso, mano. A madame morreu. Não. Vai, vai, amor. Oi. Ariko kabido kanyikanye. Madaimoni gusa. Ari wabona se. Madaimoni ya. Kandi shurukundo rwanyu kazana ibintu byinshi. No. Naraguhaze. Na madaimoni ya. Madaimoni ya. Unga madaimoni. Urakagenda ubusa madayimoni umara akanya rero
Vamos, shangazi yagi. Vamos. Bye. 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 B